Ikibazo, man, ukuri byenda gusetsa, man. Gute se, man? Nyine umbwira ngo iyi nzira arenze, wagira ngo amafaranga nkorera si yo ukorera, man. Ariko attention, ni abantu bake muri iyi minsi bashobora kwigondera inzu nk'iyi noneho ingana gutya. Noneho nuko ntarayibona, ariko umuntu ayibonye inyuma urabona ko ari uruzu runini kabisa. Ubu wabona urya mu nzu, ukaba ufite n'igikoni mu nzu. Nkabona utari ikigoryi, man. Gute se? None ibintu ndimo ndarya, none uzanye ibintu byo kurya. Ese ubwo ugira iseseme? Ndayigira ya fo. Ku buryo ibintu byo kurya byagutera iseseme? Man, uri ikigoryi, man. Gute se? Ese kamubaza, no si inzu si dukora akazi kamwe se? Iyi dukora akazi. Ntiduhembwe amafaranga amwe se? None se umbwira gute ko inzu ari igitangaza, man? Mbona hari ikintu kiri hagati yawe na Nibura boss. amafaranga. None se twese ntituri imfubyi? Ni ba data tugira ngo batumeneremo? Cecekera, ibintu nigeze numva, ariko ntabwo ubwo ari byo. Ibihe se? Ko mfite umuntu se mfubura kandi ibyo njya numva abantu bavuga, man, ngo nibyo bigezweho. Icyiza ni uko ubyivugiye ko uri umupfubuzi, ntabyo mvuze. Man, nawe wacu wapfuye. Ariko ubwo none se nimba none se njya yanjye ajya? Dore ahantu ajya ni hano, man. Muri Nkubwira ibintu. byari se? Icya mbere, ukunda inzoga. Kabiri, nta kibazo. Ukunda abagore ku rwego n'ahantu uza handitse ikariso do ntabwo wayisiga. Noneho wowe kubera urya imbuto uba wumva dusha ubuzima buzira umuze. Nkurusha ubuzima. Wallahi ugareba, reba umubiri mfite, bro. Nyine umubiri nta kibazo. Urazi uraterura, noneho ukora uzi cyane ko siporo. mbona nambaye isengeri nk'uku nguku. Dore rero ikibazo. Nkahita mfata nk'akamitsingi gutya. Nkahita nkanywa, nkahita ngatereka, nkahita mubaza ngo comment allez-vous? Uzi umwana ahita aseka. Noneho n'umuntu unywa byeri aba agira akaodeur keza, ukuntu uvugana n'umukobwa akumva birimo kumukurura, bimusindisha. Ebyeri. Uriya mwana ntabwo ngututse, ariko ari nk'abatipe bariya bakoze nyine dukorana, mba ndeba ukuntu bambaye amakaruvate, banigirije ibyana byasaze bibirukanka inyuma. Ariko ibaze kuba ukora, man, tumaze imyaka 12 dukora kano kazi, ariko ibaze kuba utagira na velomoteri. Ariko njye buriya mfitemo moto nk'ebyiri mu muhanda. Moto nyine ntabwo wabyishimira. Ibaze umuntu nk'uri ku rwego rwo kuba ufite etaje. Ase ubu koko tuvugishe ukuri, iyi nzu ko kubamo nayo itari iyawe, niyo ugiye kumvugiraho ubwo bugambo? Itari iyanjye se yanditse kuri wowe? Ariko man, pazo uzi ko ujya unsetsa. Njyewe ntabwo nkodesha, man, aha ni iwanjye, bro. Buriya se? Ese wongera ngo dukura amafaranga make, man? Reka nguhe, buri kintu kitwica, man, duhembwa amafaranga menshi, ahubwo ikintu kitwica ni ukuyajera. Ku munsi unywa petit Mützig zingahe? Nako Mützig, twe kuvuga petit, unywa Mützig zingahe ku munsi? Nibura ntabunyweye nk'umunani sinasinzi. Si umunani? Imwe si ibingira ngo igura nka 2K? Si 16? Kandi ari igihe usengerera abantu. Ufuntu ese warinywa wenyine? Noneho Ndetse aho nkaho ni mu wagira minsi ngo mba y'imibyizi. naje. Ni mu minsi y'imibyizi. Iyo twageze muri weekend, Muri weekend nibura utaha saa 11 wowe zibika. Mba ngomba kunywa nk'udukaziye tubiri. Ngaho ibaze, wanaguriye andi maniga yawe N'ibyaha. N'ibyana. Ubwo simvuze inyama, simvuze na transport ukoresha rimwe na rimwe. Sibyo? Ese ayo mafaranga, fata ayo mafaranga 8000. Ariko rugahora umwana wo mu bakire. Yabaye Ntabwo umwana w'abakire. twakwishinga. Ntako sha wajya Ntabwo ubyihorera. twakwishinga, ari umwana wo mu bakire ufite fondasiyo. Ufite fondasiyo. Ufite fondasiyo. Nyagasani akubabarire. Ha. Keretse fondasiyo uvuga nimba ari iy'inzu. Man, erega ibintu byose birashoboka, man. Ikintu kibura ni discipline. Gabanya ibyana, ugabanye byeri, tujye tuva job, wibete abantu, wigere mu rugo mu myaka iyi 5. Ubundi dore tubura discipline ebyiri, man, aha n'aha. Boro hagize ikinyabupfura mu myaka 5, Umuhogo twatera imbere. n'igitsina. Uravuze ngo umuhogo wanjye n'igitsina byanjye nta discipline bifite. Kandi ni ibintu bibiri wagira ngo ubundi bivinda imwe n'imanga. Wowe mu muhogo wawe hatatose, aho hasi ntihabyuka. Inyota imeze nk'ururabo. Ururabo uko umaze urusukira amazi rurushaho gushisha no gukura. Buriya n'inyota niko imeze. Uko uyiha agacupa kamwe ishaka aka kabiri, wayiha aka kabiri igashaka gatatu. Abantu bashobora kuvuga ngo ndagarukira kuri dutanu ni mbarwa, man. Urumva ibyo tunabyihorera ahubwo. Ariko nzakizwa, ndi muri gahunda. Tureke no gukizwa, man, discipline bikeneye, bro, kuko nawe umenya aho bwira ageze. Erega uri na grand frère, nta kuntu utatekereza cyane kundusha. Ngira inama nyine y'abagabo. Hari umuntu umwe muri Bible nkunda cyane witwa Yosefu. Yarose inzozi ngo ngira ngo azirotorera umwami, amubwira ngo hazabaho imyaka 5 y'uburumbuke, yo guhinga mu kezi, ngo ariko hazabaho n'imyaka 5 igihugu kigaterwamo inzara. Ati rero nimuhunike. Iryo jambo ryose ryimfasha muri Bible ngo hari imyaka ishobora kuza tukeza, cash zikaboneka, hari imyaka ishobora kuza cash zikabura. Iyo utahunitse usaba uwo wimye. Ubwo njyewe ibintu nari niyumviye ngo hari igihe kizagera ngo inyota ikaza, uri kumva, ngo ni munywe, uri kumva, nibyo. Ubwenge buri mu ikesi. Mfite n'amakuru meza mu kazi, bambaye promotion. Oya se. Kabisa. Narabiketse. Mfite agashoti kose kagiye kumara amezi Narabiketse. 6. Kabisa, félicitations. Urumva? Amezi 6, nzagenda ejo bundi kabisa. Ntabwo wabyumvishe se? Uzagenda ryari? Tuzagenda ku itariki 12. 12? Ahubwo bafite ikibazo, mwana, si wabyumvishe se? Ku kazi, mwana, Hey, badutoranyemo turi abantu 12. Muri 12, nabibonye wa. Yeah, tuzamara amezi 6 kabisa, ni menshi. Amezi ni menshi cyane, amezi 6. 6 mois. Mwana, ubwo se hano uzahasiga nde, bro? Karabaye, nta n'umukozi mfite kabisa, kandi gusiga niyo nawe namufite, gusiga inzu wasigiye igikoze amezi 6 ni danger, mwana. Ariko njye, mwana, buriya ntanahakubera, suzi ko ndi undi petit frère w'umwana mwiza se? Ntabyemera se? Njyewe se nca nahagusigarira kabisa. Iwawe se? Ni ukuvuga njye iwanjye, nanjye hari akaraka mfite mu byumweru 2 biri imbere, uri kumva? Kandi noneho dore ni hano hepfo, reba ino kaburimbo, si ubona ahantu hari ibimashini handi niho hari ubutaka bundi dushobora kuzajya gupima. Uzabikora na se n'akazi bikunda? Njyewe akazi mfite ukuntu nabipanze. Mwana. Njye none ahantu Ko waba umbyaye se? nzajya gutera ikiraka Waba cy'amasaha umbyaye, mwana, 3. uvuga ngo ngende gufata umuriro cyangwa nkinga inzu yanjye amezi 6 no murikoramo isuku, wowe waza ukaba uri hano, urumva? Njye naba nibereye ugafata hano umuntu kabisa. hanze akaza agakoropa. Ahubwo nanjye waba umfashije wa, Mwana. kuko nanjye nibazaga ukuntu nzajya mvaho hariya turi gukorera nkaza, kuko urumva n'ubundi naje numva Iyo mfite icyo yarangiye, gitekerezo. akira. Ni ibintu biba byikoze. Uri umuntu w'umugabo, ubwo byarangiye. Ni ukuri rwose, njye nzahagusigarira kandi wumve rwose Ariko yo kuri utuje. Imana ipanga ibintu. None ibaze. izi ntekereza umuntu uzahasiga Ibaze ukuntu nanjye usuye. Ibaze nanjye naje numva nshaka kubigusaba, kuko urumva nzajya nza amakuru amasaha 3 ya nyuma y'akazi, uri kumva? Ni ku masaha bazajya bampembera amasaha, ni ugukoresha ikimashini, uri kumva? Amasaha 3 mpita mvuga ati Nibyo. se nkareba gutaha. Nibyo, musirikare wanjye. Vuga noneho Abashinwa bizi ko bakunda no gukora ijoro, nkavuga ati bashobora kuzampanga ijoro, ndavuga nti rero reka rero. Nibyo, icyo kiravibutse, nta yindi gahunda. Ewa, aho ni uzasigara sawa. hano. Sante kabisa. Byari kabisa. Ibi biba ari ibintu toto cyane reka. Uzi ko bwa mbere nakubonye nkabona utari sérieux, nkavuga ati: "Se Mana yanjye, umuhungu umeze gutya, maybe he is not serious." Oya, njye ndi sérieux cyane. Buriya mfite ukuntu nkora utuntu twanjye ncecetse, ntuje, nta ku buryo nyine umuntu ambonye, ku buryo udashobora kuvuga ati: "Si uyu mutipe afite future?" Yeah, I think you can see everything. Kwesha Mana yanjye, uba ahantu heza, ufite igitanda cyiza. Iki nagikuye Dubai. Seriously? Iki nagikuye Dubai. Izi couvre-lit nazikuye muri Turukiya. Ni ukuvuga ngo hano iyi cadre I see it, baby. nayiguze muri Musée de France, igura 13,000 by'idolari. Kuki? Niyo mpamvu imanitse mu cyumba cyanjye, nanze kuyishyira muri salon. Si chéri, ko numva Gari gusa mbabajije, mbwire ibintu byose muri aya mezi make yonyine. Yabishe nyine, urabona abandi benshi kubera ibintu byateye, ibintu byose abikora atwereka, agasinapinga. Nk'inzu nayizamuye mu mezi make cyane. Urabona uburyo imeze, ibintu byose mu gihe gito cyane. Ariko chéri, uzi ko uri umukire? Ku Mana yanjye, uri umukire, uzi ubwenge. I love that. Nta mukene unywa byeri rega, nta mukene unywa byeri. I don't know byiceri, nta mukene witamo. Mana yanjye, hano hantu nahakunze. Ngira ngo uze ushishe, ngira ngo mu gikoni wahabonye, agafurigo buriya kaba kuzuyemo utuntu twose. Ya, niyo life nyine, izo life z'abajisitoma ni uko twiberaho. Ko mubayeho neza, niho uko mubayeho. Gutya uba Luna, mubayeho neza. Luna, I'm not Luna. joking, you know that. I Uba know, mubayeho I neza. know, I I like it. I like it. Oh, feel free, wisanzure n'ibindi byose, nta kintu kirimo hano kitari icyanjye. Yego. N'iriya televiziyo iri muri salo ndashaka kuyikurayo, ngashyiramo indi ifite pouces zisumbuyeho. Ibintu byose wabonye hano rwose ni ibyanjye, wowe wisanzure. Yego. I'm so proud of you. Yeah. So I hope ko nawe bya bintu wari waranze uyu munsi. Asi Imana yanjye, I do it. We make it. Nta kibazo, ngewe nyine numvaga nyine uyu munsi ari wo munsi, ari ryo joro nyine. Sishe rwose, turindireho gato. Oya, ariko tugomba kubyishimira, tukishimira ibyagezweho, sibyo? You're making me shy. Okay, I accept it, baby. Ndi kugutera isoni. Exactly. You know me. Twigire mu kiringiti, twiryamire basi, nkwereke utuntu nshaka kugukora. Sibyo? Ariko don't scare me. No, it's okay, humura, humura, ndagushima gake gake, ntabwo mba ndi bugorane. Biteze. Izina rya Yesu, toka satani. Wese uri uwahe? Kuki winjira utakomanze? Ko nturukije se mbona ndi dayimoni? Uzi ko nkuyemo umutima? Wese uwo. Kwinjira gutyo gusa kame, utanakomanze, utagize gutyo, ugahita upfa kwidumukiza ukinjira. Sara umuntu ukomanga agiwe. So ujya ugira discipline. Hano ni wawe ngiwe. Uruwahize biteze. Ahubwo wowe uri uwahe, urinde? Njyewe nitwa Rugaba, ni njyewe nyiri inzu. Nyiri Hano inzu? ni iwanjye. Ntabwo Iwawe? ntuzi. Hehe? Urinde se? Uri umushyitsi? Ahubwo wowe uri uwahe, winjira utakomanze, wagira ngo uri imbobo? Niba uri iki? Hano ni mayibobo koko. Uri gutereka ibikapu hese mu ntebe zandi? Iyi nzu ni iyawe? Ariko ushobora kuba utamenyera. Nubwo se ibiki ngo nta kumenya ibiki n'ibiki, buza widumbukiza n'inkweto hose mu nzu winjira. Uri umushyitsi wa Pazo se? Uri icyane? Njyewe nawe hano ni mu rugo iwanyu, hano ni iwacu. Pazo umuzi ute? Muraziranye n'iki? Pazo, Pazo! Arimo. Umva, ngwino unsorere uno mujura, niba ari umujura, niba ari iki, niba ari babatekamutwe b'i Kigali. Umujura, umujura ari hehe? Salamu, bro. Uyu muntu ni uwahe? Rugaba. Biteze. Wajya utuza. Ahubwo uzi ukuntu yinjiye mu nzu wagira ngo ni iki n'iki, wagira ngo inzu niyo, adakomanze, atagize gute, agahita yidumbukiza gusa akinjira, ukagira ngo ni toilette yaragiyemo. Se wavugiye? What the hell is this? Vugira hasi. No, come on. Yo, harimo gukanza, sorry kabisa. Njyewe nta mpamvu yo gukomanga, nazaga nje mu rugo rwanjye. Nusojya ngo nkomanga, mu gukomanga agiwe. Urugo rwawe? Pazo, bite se by'uyu musista ba? Uyu ninde se? Rugaba, umeze ute se? Izo fresh. Akazi kagenze neza? Ntari uyu se, bitebye man. Ni karibu, ntacyo, banza wicare turaganira, nta kibazo. Mubwira abana mbanze Muraziranye menye se? iby'uyu mukobwa, njyewe ndicara se yicaye. Ese watuje, ufite ikihe kibazo? Ese what's wrong? Kuko utari kuvuga ko wagira ngo. Mwana, bite by'uyu musisita? Ni sister wawe? Eh? Uyu mushiki wawe? Rugaba, siko nari nguherutse, waranabyibushye kabisa. Sinazo turi kumbwira. Twaje umukobwa usuzugura abantu, tukaba ndi kunyita mayibobo. Akura muhote. Jenje mu rugo rwanjye sinenze uko ngusanga hano. Ujye wubaha abantu bose, ni ngombwa ngo abantu bose ubite. Wajya mu nzu y'abandi udakomanze, ugahita winjira wagira ngo ugiye muri toilette se? Nubwo yaba ari toilette, wabanza ukabasaba uburenganzira bwo kujyamo. Kabisa. Uyu ni uwahe mani? Siko ukomeje kunyita mayibobo. Ubundi uwahe wo? Ese ubundi ahubwo wowe ufite ikihe kibazo kutari kumbwira what's going on? Si ngaho. Bro, ni umushyitsi wawe se? Eh, ha, Rugaba. Tuza mani. Ni chéri wanjye. Eh, okay. Nahisemo neza kabisa. Nigire mu cyumba. Rugaba, ni karibu. Kundeba nabi bana. Ni karibu Ruga, ni ukuri ni karibu rwose, urisanga. Umushyitsi bwoko ki, si chéri utu? Eh, ni chéri wanjye, twari tumaranye ya minsi yose nasigaye hano. Reka da. Amezi 6. Eh, kabisa nuko byagenze. Se ko umuntu udashaka kuvuga? Ariko ndi kuvuga. Shaka zo kumva kabisa. Simu wa muntu ari umushyitsi w'umuntu. Nta kuntu bataraje gusura, yaje gutura. Se wavuze ubundi ufite ikihe Turaza kibazo? kubiganiraho rega, ibyo turaza kubivuganaho. Ariko wowe watuje. Kabani mumara amatsiko. Eh? Njye naje mfite amakuru. Amakuru nayamenye igihe hashize n'amezi 3 mvuye hano. Sima kute ngo usigire inzu ngo ugire ku rugo. Warangiza ukayirongorera mu mana. Ariko numvaga Aya. Iyo warongoye n'umuntu muzima njye mba nikaruye. Wararongora uyu murara utukana gutya. Yaraje hanyuma amaze kuza araza arongera araza maze aranaza n'ubu yaje. Oya. Noneho rero nanjye naje. Nyine nibyo nari ndi kukubwira nyine nyuma yo kuza. Yaraje nyine mbona nyine gusigara nanjye hano mfite irungu. Ariko si ubundi pazo utararenga aho ngaho. Ibintu byose waragiye urambeshya unkinira ku mutwe. Urugo ni urwanjye, ibintu byose nanjye ndagenda nicara numva ndatuje, ubu ndatwite. Kumbe ibintu byose wari uri kumbeshya. Ku mana yanjye, mana y'isi n'ijuru. Ntabwo rero nta kibazo kuba utwite si problem. Afite inzu ye, afite aho yabaga, ntagenda mu kabayo kandi muzabyara. Ntabwo ambwiye ngo runo rugo ni urwawe. Oya, ngiye nkodesha mu gashyukiro. Uranakodesha nta nubwo inzu ari iyawe. Ubu ugiye kunyara mu bukode n'uyu mwana. Ngiye ntabwo mvaho. Ndetse ntabwo wambwiye ko ino nzu ari iyawe. Ntabwo ugira ute? Ntabwo unyumvishe se? Kuki umbansubirisha? Aho se ko ufite agasuzuguro utari mu nzu yawe, nugira muri yo ntari uzagukira. Pazo, reka nkwereke, ntabwo bwije. Ntabwo uri umutindi Imana. Nta kibazo ufite, ndabizi uhorana amafaranga. Hamagara taxi, nta bintu byinshi byatanje wazanye hano. Ntabwo ugiye kwimuka ngo uratwara intebe n'ameza. Si varize yawe. Hamagara imodoka, muve muri urugo mugende. Nawe yari yazanye akabaga gato. None se bitwaye iki? Agaheka mu mugongo. Ntabwo twabura inzu mari turabagabo n'umugore umwe. Nta n'ikintu cyawe kiri muri ino nzu. Chéri, uretse iriya varisi yanjye ibamo imyenda njya mpindura. Ariko mana yanjye noneho ngo bukiye muhu. Dore n'urufunguzo rw'imvumo yanjye ndarufite. Reka twigendere dufate agatagisi dore rukaba arataye. Ahubwo se inzu iracyari iyawe? Inzu iracyari iyawe? Ejo nari nishyuye. Uri se? Nari nishyuye pe. Mani ntundyarye. Grand frère arabizi. Ariko ubwo uramvana ubundi muntu unjyana he? Iwanjye. None se hano ni iwawe? Mani, mubyumvikaneho njyewe nsange mumaze kumvikana cyangwa se mugende umbwireho ibyo varize iri bive mu nzira. Ese wajya ukazana ibintu byacu tukigendera ko none twaba tumaze. Mukajya he? Mujye mu nzu yanyu mukobwa. Ko ntabwo uva hano hasi no baguteye inda. Pazo waransuzuguje mani. Kugusigira inzu ibyo yikoremo byose nabizi. Usibye n'uyu utwite n'abandi wazanye mu ndabeza. Iyi ntabwo ari lodge mani. Roga, sorry pe, ni ukuri mbabarira. Mbabarira pe, ntabwo bizongera no kuri kw'Imana. Ugira ikihe kibazo? Bari bikapu bya. Ubu bagiye kuduta hanze nka mayibo kubera wowe. Ubujiji bwawe umbeshya ngo ibintu byose ngo ni ibyawe. Ntabwo wambwiye ngo bino bintu byose biri hano ni ibyawe. Ntabwo wambwiye ngo runo rugo ni urwawe. Reka umusore utiraririye Uri ikigoryi. ntarongora inkumi. Genda. Uwariraririye rero ugiye kuduta hanze nk'umwana. Ariko se situgiye Haza ubwo bugoryi ufite. situgiye Mana iwanjye. yanjye, niba narashatse umugabo ubu najyaga. Hari n'agakapu gato uri bubone hariya niko. Ndakoze umuhanda ntabwo narifite. Tugende. Wiki? Heza umwana ashaka kumahoro kumana. Ngwino tugende. Ninjiye nasuhuje ariko ntabwo wasohoka nagusezera. Urabe. Niho kwanduriza intoki bagutungiye mu nzu itari yego wakwanduje intoki. Roga grand frère, ni ukuri unyihanganire ntabwo bizongera. Ariko ubugoryi ufite.